tuje imbere y'Imana ni kimenyetso cuko twizeye imbaraga zayo. Muranyumvise? Iyo wacitse ingoyi yahari ya hanze ukaza mu nzu y'Imana ni kimenyetso cuko wiringiye imbaraga zima. Ivuganye nawe irakubwiye ngo ibyara amagufa ibigize bizima. Hirya y'ubuzima bwo gusenyuka ni Imana yubatse Abisiraheli bari baratatanye. Iravuze ngo yongeye kuba ku buzima bwawe. Wafashe umwanya wawe wiriwe imbere y'Imana. Bwira Imana ngo mpanuriye amagufa. Mu yandi magambo, bwira Satani ko burya nta kintu Imana idashoboye. Mana data wa twese uri mu ijuru. Yesu ashimwe. Haleluya. Nari mvuze ngo haleluya. Ndashimira Imana icinzira ngatambuka. Satani yari yitambitse ariko Imana icinzira ndatambutse. Ntabwo nkunda gukererwa mu materaniro ariko nyine Satani aba yateze imitego ariko nshimi Imana ko mbonetse mu nzu yayo. Ndashimira umushumba untekerezaho akantumira iki gihugu gifite abavuga butumwa benshi ndetse no hanze yacu ariko kuntekerezaho akaba ari njyewe ahaye ikaze. Nyakubahwa, ikaze mumpaye nanjye ndaribifurije mu bwami bwo mu ijuru. Nsabiye umugisha umukozi w'Imana wabanje namukurikiye nubwo ntarindi hano mu iteraniro ariko narindi online. Nanejejwe nuko yabwirije neza, Imana imuha umugisha. Nsabiye umugisha mwebwe mwese mwemeye kuza gusangirira n'Imana kuri aya meza. Peru wo muri kumwe ikiganza umumbwire ngo wakoze kuza kwitaba Imana uri muzima. Ndavuga Imana neza. So muranyumvise? Uzi ko twitabye Imana turi bazima? Muyikomera amashi. Ndanezerewe rero kuboneka mu nzu y'Imana. Munyemerere, ntabwo turaja kure y'insanganyamatsiko y'uyu munsi cyangwa se teme muri kugenderaho. Birashoboka ko hari abantu bambonyeho bwa mbere. Nitwa Vestine Nyirapasika. Vestine Nyirapasika ndi umugore ufite umugabo umwe n'abana bane. Ndi umunyarwandakazi ndi umukristo mu itorero rya DPR hanyuma nk'abo umuturage utuye mu mujyi wa Kigali. Munyemerere turambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Yesaya, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice 60 umurongo wa mbere. Yesaya ibice 60 umurongo wa mbere. Turaza gusoma no mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli 37 umurongo wa mbere. Yesaya haravuze ngo byukura bagirane kuko umuco wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Dusubiremo. Byuka urabagirane kuko umuco wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Some mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli 37. Hari ijambo rivuze ngo iyerekwa ry'amagufa yumye, ukoko kw'Uwiteka kwangezeho ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa. Kabiri anzengurukana aho yari akikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya kandi yari yarumye rwose. Gatatu maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbese amagufa yabasha gusubira kubaho? Reka dusubiremo. Umurongo wa gatatu uravuze ngo
maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese amagufa yabasha gusubira kubaho ndamusubiza nti mwami w'iteka ni wowe ubizi arongera arambwira ati hanurira aya magufa maze uyabwira uti yemwe mwa magufa yumye mwe nimwumve ijambo ry'uwiteka uko ni ko mwami w'iteka abwira amagufa ngo dore ngiye kubashiramo umwuka ngo mubeho gatandatu ngiye kubateraho imitsi bakwizeho inyama kandi batwikirizeho uruhu bashire mu mwuka mubone kubaho mumenye yuko ndi uwiteka karindwi aravuze ngo nuko mpanura uko nategetswe ryanura abaho guhinda mbonisi itigita amagufa araterana igufa risanga irindi ryaryo umunani nuko nitegereje mbona imitsi yafasheho maze inyama ziyameraho byoroswe uruhu ariko nta mwuka wari urimo maze arambwira ati hanurira umuyaga wanure mwana w'umuntu maze ubwire umuyaga uti uko ni ku mwami w'iteka avuga ngo uturuke mu birere bine wa muyaga we uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho mwakire neza ijambo ry'imana turi ku ijambo rivuze ngo byukura bagirane muvuge ngo amen nari mvuze ngo turi ku ijambo rivuga ngo byuka urabagirane nyemerera n'ubundi umpere mugenzi we kiganza umumbwire ngo burya hirya y'ubuzima hari ubundi buzima hirya y'ubuzima uko byaba bimeze kose hirya y'ubuzima urimo byanga bikunda haba hari ubundi buzima dusomye ijambo riryoshe riri muri Yesaya rivuze ngo byuka urabagirane ni ukuvuga ngo burya habyuka uwari uryamye nabyumvise habyuka uwari ugize ute ntawabwira uhagaze ngo byuka reka da ahubwo nuryamye cyangwa se uwaguye ibi rero byabwirwaga abayisiraheli ni nk'uko izi nkuru dusomye mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ubundi abahanga bavuga ko hari abahanuzi batatu bakuru uwitwa Yesaya uwitwa Ezekiyeli ndetse na Yeremiya aba ni abahanuzi bakuru hanyuma rero uyu Ezekiyeli iri yerekwa yaribonye abisiraheli bari mu buhungiro bari mu buretwa bababaye baratatanye bari ahantu hitwa i Babuloni kandi kugira ngo batatane Imana yabibamenyesheje ke ibinyujije mu mugabo witwa Yeremiya baguwe neza bafite amahoro Imana isanga Yeremiya iramubwira ngo mbwirira abisiraheli nubwo bari kubona bari kuryama bakarya neza bagakanguka bagasinzira bakicura ariko nyuma y'ubu buzima hari ubundi kubera ko shaka kugira ngo bamenye imbaraga zanjye bamenye ko ibintu byose ari njye ubikora sinshaka ko badamarara ndashaka kubereka ko kunda unkunda kandi ushaka n'umwete uzambona hanyuma Imana igushaka ibanza kuguhombya abantu baranyumvisera buriya kugira ngo Imana iguhombe yaguhombye abisirayeli baguwe neza barasubiye inyuma bari bagima Imana ihagurutse umuhanuzi witwa Yeremiya iramubwira ngo mbwirira abisirayeli ngo ndahagurutse mbahagurukije amahanga azabababaza bizagera ubwo batatanira mu mahanga hanyuma bazaba bari imyaka 70 ariko nyuma y'iyo myaka bamaze kumenya gukomera kwanyu nzongera mbagarukeho muranyumvise banza mwarambiwe ntabwo bwije noneho rero igihe cyarageze koko baratatana bahura n'umubabaro
bigera igihe abanzi babo bakajya babashinyagurira bakababwira ngo nimuturirimbire kandi buryo umuntu aririmba nezerewe nta muntu uririmba babaye niyo uririmbye ubabaye uririmbiza amaganya abisirayeli abanzi babo bakabashinyagurira bakababwira ngo nimuturirimbire bigera ubwo abisirayeli bavuga ngo twaririmba dute kandi turi mu mahanga yewe ninanga twarazimanitse ariko ico nico imana yari icaka kugira ngo bakure mu bitekerezo ntibabone ko ari bo bashoboye ahubwo babone imana ishobora byose iri muri bo muvuge ngo amen hanyuma rero bari mu mubabaro bari kwibaza uyu Ezekiyeli imana iramwiyereka mu nzozi iramufata mu nzozi imufata ukuboko iramumanura imugeza mu kibaya iramubwira ngo iki kibaya uri kukibona gute Ezekiyeli ati ndi kubona ari ikibaya kinini ahubwo ibiri muri iki kibaya nibyo binteye ubwoba imana iramubwira ngo uri kubona ari ibiki Ezekiyeli ati ndi kubona ari amagufa kandi yaratatanye kandi amagufa yarumye imana ibaza Ezekiyeli ikibazo gikomeye iramubwira ngo none se kuri umuhanga aya magufa uri kubona yakongera kuba abantu bazima aya magufa uri kubona havamwe abantu reka nkubwire Ezekiyeli yari akuze mu buryo bw'umwuka umuntu wese turi kumwe mwiriteranira n'udukurikiye online mwifurije gukura mu buryo bw'umwuka iyo ukuze mu buryo bw'umwuka ubona ibishoboka aho abandi babona ko bidashoboka ufata iby'imana yakoze ukabigereka ku byitari yakora usanga ibyo yakoze biremereye ugahita uvuga ngo n'iby'itari yakora bugishoboye kubikora muri hano Ezekiyeli abwira imana arayibwira ngo witeka we ibi byose ni wowe ubizi wowe ushobora gufata ibumba ugakuramo umuntu wowe ukura ibishoboka mu bitari kuzashoboka wowe ureba hari agasi ukahabona ubutaka uwite ni wowe ubizi amaso yanjye arabona ko bidashoboka ariko ndabizi ko amaso yawe yashobora kureba uko yanjye atashobora kureba Ezekiyeli avuga ngo ni wowe ubizi kuko ni wowe urema ibitariho bikabaho wowe urindira umwana mu nda ya nyina wowe ukura umuntu ku gasi baramutaye ukamutoragura wowe ufata ibyo abantu babona ko bidafatika ukabiha uburemere ni wowe ubizi reka nguhanurire muri aya materaniro nkubwire ngo ibyo wowe ubona udashoboye gusobanukirwa iyi wicaye imbere irabizi reka gucika intege imana ikunda abantu baharanira icubahiro cyayo buriya imbaraga z'imana zirenze uko twe tuzitekereza imbaraga z'imana zirenze izabo wewe uzizi kuruta uko zingana kubera ko ushingira ku mbaraga wowe ufite ariko imbaraga z'imana zirenze uko uzitekereza Ezekiyeli avuga ngo ni wowe ubizi amagufa ntabwo akurusha gukora muranyumvise Ezekiyeli asanga amagufa ntabwo akomeye kurusha imana yizeye asanga amagufa aroroshe kuruta imana havuga ngo uwiteka we ni wowe ubizi niba hari umuntu imana ikunda ni umuntu uha agaciro imbaraga zayo buriya ni imana ikunda icubahiro imana ikunda icubahiro nubwo twebwe tutakiha
ubwayo ishoboye kucishakira. Haleluya, haleluya. Uzi ko utanyumvise nubwo wowe utakiha ishoboye kucishakira. Yari irahiriye iravuga ngo icubahiro cyanyu ntabwo nzagihunde. Ezekiel avuga ngo uwite ni wowe ubizi. Hatari ku bundi sikariho dukangura twasinziriye ingonera zageze hano kariho udukangura twasinzire tutagitekereza kerediko ari wehe udukangura. Uri umuntu yasinziriye, uri umuntu ahangayikishwa na keredi atari yasinzira, ukongera ugahangayikishwa nayo ari ukukangutse. Ibi mvuze nibyo? Iyo usinziye buryo uba wagiye, uretse kwihagararaho uba warangiye. Ugasanga umuntu avuga ngo ndakazi. Ukazi iki? Kutarwana n'ibitotsi. Ewe, burya kwa kundi ugera mu cumba ugakuramo imyenda ukamanika, ubu uri kuvuga uti wasiwe wari wantije. Nta muntu n'umwe ukomeye hakomeye Imana. Nicyo cyatumye Ezekiel avuga ngo ntabwo amagufa ndayaha uburemere, ahubwo uburemere kambushire kutegeka amagufa. Aravuga ngo Uwiteka we ni wowe ubizi. Imana iravuga ngo nejejwe nuko umenye ko mfite amaboko aruta aya magufa. Ngaho hanurira amagufa. Kubera kubonye ko nshoboye, kubera kubonye ko amaboko yanjye ari maremare, ngaho hanurira amagufa. Ijambo riratubwiye ngo nuko mpanura uko nategetswe. Imana ishimwe ko ifite abahanuzi bagihanura uko bategetswe. Badahanura ibyo abantu bababwiye, ahubwo bahanura uko Imana ibategetse. Imana ishimwe ko muri Shilo hakirimo abahanuzi bahanura uko Imana yabategetse. Munyemere mukomere Imana yacu amashi. Niba hari ikintu Imana ikoze muri aya masengesho y'iminsi itatu batavuze itariki, batavuze umunsi, niba hari ikintu Imana ikoze muri Shilo n'inshuti za Shilo n'abashyitsi baza, Imana itanze imbaraga z'ikindi gihe. Ibyo kugusha abantu byo birarekereje, ariko umuntu uzasenga amasengesho y'iminsi ndi imbere y'Imana niko Imana imbwiye, irambwiye ngo uwo muntu imuhaye imbaraga z'ikindi, iz'ikindi gihe. Izi kindi ntabwo ari izi minsi twanyuzemo, ahubwo ni izi minsi tutaracamo. Ntabwo ari izacage bari kugukomera amashi, ahubwo ni izo krelazina. Kandi niba hari ikintu gihangayikishije isi, kampanure mpagaze ku maguru abiri. Niba hari ikintu gihangayikishije isi, yaba umunyabwenge, yaba utunze, yaba udatunze, n'ejo. Ariko niba hari ifi yera abasenga dufite, ni uko tumenya ejo kandi tutarahagera. Muranyumvise? Yesu yabwiye abigishwa ngo uwo mwuka naza, icyambere azabayobora mu kuri, kose kabiri azajya abamenyesha ibyenda. Nibyabaye? Oya, nibyabaye. N'ubundi umuhanuzi watumwe n'Imana ahanura ibitari byaba. Muranyumvise? Mwarambiwe, reka dutahe. Uriya muntu uriya wicaye inyuma, wowe wowe mbonye imbere yawe hari idarapo cyangwa si ibendera, ngiye kubona mbona iryo darapo
byanditsemo amazina yawe. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo imbere ye hari ubutsinzi kandi ukwezi kwa 12 ni ukwezi kw'amateka ku buzima bwe. Iyi tariki y'uyu munsi uyandike. Bizagera kuri iyi tariki mu kwa 12 ubwo ni tariki enye. Sigenda vuga nk'abanyamugi tariki enye. Ntabwo nkivuga ngo ine. Muracyari hano uziko iminota wampaye iri kugira we. Noneho rero tariki enye z'ukwa 12 Imana irambwiye ngo nkubwire ko uzaba uri kubyina intsinzi. Narimvuze ngo n'ubundi umuhanuzi utuwemo n'umwuka w'Imana ahanura ibizaba. Hanyuma Ezekiyeli Imana iramubwira ngo ubwo ukize icyizere cy'imbaraga zanjye ngaho hanura. Ezekiyeli ati vraiment donc ndibaza sa 60 très bien amina. Yemwe mwamagufa yumye mwe agiye kumbamva amagufa dikarame. Nje kukubwira Imana ishobora byose. Nje kukubwira Imana ifite imbaraga ifata igufa ikarihinduramo umuntu. Muvuge ngo amen. Amen. Amagufa Ezekiyeli arati vraiment très bien uvati amina. Yemwe mwamagufa yumye mwe ayo kumama wakame arababwira ngo nimwumve uko Uwiteka avuze. Telis kaole for bless. Satani ntiyongere kugutera ubwoba. Wehomere uko Imana ishaka gusa. Hagararaho Imana ishaka kuhagarara. Burya bya bindi byose biguteye ubwoba Imana ishoboye kubitegeka. Mwumve ijambo ry'Uwiteka. Ubwo ari kubwira amagufa. Amaki. Ariko Mana. Ngo agihanura rega. Abona amagufa ngo arateranye. Igufa rikaza ngo rigasanga irindi ryaryo. Ariko Imana rata. Mureke tuyigumeho. Irashoboye. Igufa rikava icyangugu ry'ukuboko rigasanga iry'ukuguru hano mu mujyi wa Kigali. Haleluya, haleluya. Amagufa ngo araza araterana. Bibiliya iravuze ngo igufa risanga irindi ryaryo. Amagufa amaze guterana Imana ikomeza kubwira Ezekiyeli amubwira ngo Ezekiyeli ubu se urabona hari ikindi cyakorwa. Ezekiyeli atarega n'ubundi ni wowe ubizi. Imana iti ubwo ukomeje kugirira icyizere. Telison pregaivone. Tegereza gato nkora ikindi. Ezekiyeli ngo agiye kubonabona n'imitsi ngo iraje ija ku magufa ngo abona n'umubiri ugize ute nawe ushi ugiye kuma cokora ngo agiye kubonabona ngo bibaye imirambo. Bibaye iki? Mureke mpanura ibintu bikomeye. Uzi ko ibitagira ishusho Imana izi kubiha ishusho. Uzi ko Imana iri hejuru y'ibintu byose. Uzi ko Imana ifite none hacu ikagira nejo. Muri kunyumva? Muri kunyumva? Naringize ngo nkubwire ngo wowe uri mu nzu y'Imana. Imana irashaka ko uhagararaho ishaka. Ibindi udashoboye yo irabishoboye. Muraho. Ezekiyeli ngo agiye kubonabona n'imirambo. Ariko imirambo nayo Ezekiyeli
kubera ko yari yiringiye imbaraga z'Imana ntabwo yigeze agira ubwoba Imana ngo yaramubwiye ngo noneho uri kureba ahubwo ati rwose ndi kubibona Imana iramubwira ngo noneho rero hanura hamagara mu birere bine uhamagara umuyaga Yesu ashimwe uwo muyaga urakora ico na utegetse naringize ngo nkubwire ngo ubwo bufite burangire imana yacu iri hejuru ya byose kandi igiye gutabara umuntu ibyaremwe byose bibyiza amatwi muranyumvise iyi giye wareka kwitangira itama wagize ngo Satani yarateguye urubanza kandi uru rubanza rwari ruturutse ku muntu wagiriye neza ubu buhanuzi ubwumve umuntu wagiriye neza yaragushoyeho urubanza bigakomera ugahagarara mu nkiko ukajya kuburana ariko Imana irambiye ngo nkubwire ngo kubera ko warindiriye mu nzu y'Imana niba hari ikintu kiryo no kuba mu nzu y'Imana. Buriya yaba ari muri mu isoko ibi bintu ababyumvise. Wagiye muri baby shower. Ibi bintu wabyumvirayo? Ngewe Imana imbwiye ko uru rubanza rwari ruje rufite imbaraga kugira ngo Satana kunyeganyeze akwangishe n'abantu. Ariko Imana irambiye ngo uru rubanza rukuyeho rutarabaho. Kabiri Imana ikuye ikibazo gikomeye mu nda yawe. Gatatu, Imana ikurinze kurwara umutwe ukomeye bikarangira bakohereje kwivuza hanze. Kane, urugendo rwawe rwapfuye Imana iraruzuye. Abari kwinjira Imana ibaha umugisha turabakiriye. Hanyuma Ezekiel ngo abona n'imirambo. Kandi uko niko nawe ureba ukabona hari ibidafite ishusho ariko humura iyi twiringiye ifite none ikagira neza yigeze ibwira Yeremiya ngo Yeremi nukuri nakumenye ntarakurema iramubwira ngo utari waba n'urusoro mu nda y'ababyeyi narinzi kuzabaho hanyuma Imana ibwira Ezekiel iramubwira ngo burya isi yose ni yanjye hanura umuyaga hanurira hamagara umuyaga wo mu birere bine Ezekiel atangira ati wi yemwe mwamuyaga mwe ariko icyanyohe ngo ahanura uko yagize gute ako kantu kakomeje kugaruka ahanura uko yagize gute haleluya yemwe mwamuyaga mwe nimwumve Imana irabashaka kugira ngo munaga amatwi muze munsanga aho mpagaze umuyaga ngo waje wihuta winjira muri ya mirambo imirambo ihita ihaguruka ngo yireme inteko mutananiwe mwakomera Imana yaca amashi hanyuma Ezekiel ngo yumva ijwi rimubwiye ngo Ezekiel aya magufa wabonye wahanuriye hakaza imitsi umuyaga ukaza ukinjiramo bakaba babaye abantu bazima birashushanya cyangwa se birasobanura uko Abisiraheli nongeye kububaka ninge wemeye kubatatanya ariko kubera ko kampanura ubuhanuzi bukomeye kubera ko bamaze kumera uko nari nshaka ko bamera bivuze neza cyangwa mvuze ikinyaruhengeri kubera ko nari nsha kubera ko bamaze kumera uko nari nshaka ko bamera narabacuze kugira ngo mbakure mwabo nshaka muranyumvise te ileos gopin
uko nashakaga ko bamera niko bamaze kumera nabanyujije hakomeye kugira ngo bamenye ko ndi Imana ishoboye byose nabakubise inkoni zitandukanye kugira ngo bamenye ko amaboko yanjye aruta ayawe babwire ko mbakuye mu bwigunge kubera ko bangarukiye ndashimira Imana iyo wemeye amaboko yayo daskele for di paiskele force ya ngiye w'Imana iri kumbwira ngo abantu bose batinze mu nzu yayo yari ishaka kubagaburira ibyo kurya bya none n'ibyejo hazaza haleluya haleluya Imana ititaye ko wasenyutse kubera iminsi irongeye irakubatse Imana ititaye ku isi yakuyunguruye irongeye igize gute irakubatse mwakomera Imana amashini bamutananiwe haleluya ibwira Ezekiyeli ngo nari nshaka ko bamenya ko ari njye Mana nta yindi Mana ibaho itari njye ni njyewe ufata ibitariho nkabihindura kubaho ni njyewe ukenyuruza abami kugira ngo mbakenyeze ni njyewe umenagura ibihindizo by'ibyuma nkabicamo kabiri Yesu ashimwe Imana ibwira Ezekiyeli genda umbwirira Abisiraheli iri yerekwa ubonye bari mu mubabaro bari bigunje Ezekiyeli arababwira ati nimwumve uko Uwiteka yambwiye yamanuye ndi mu mwiyerekwa ndi mu mwuka anjyana mu kibaya abantu bari mu mubabaro kubabwira ngo Imana akujyanye mu kibaya hari abantu tokesheje bati kwa jina na Yesu inanga twarazimanitse nawe ukavuga ngo ngumukibaye ikibaya si hari mwinyama kibaya harimo umuceri ikibaya Ezekiel ati nuko mbona magufa batikatika amagufa na abadayimoni naringize ngo nkubwire ngo hirya y'ubuzima hari ubundi buzima Ezekiel arababwira ngo mureke gucaha Imana yambwiye ngo niyo yabakomerekeje ariko ni naije kubomora nabonye amagufa yatatanye ariko mbwirwa kuyahanurira nyahanuriye igufa riraza risanga irindi ryaryo abisiraheli bati ngo iki Ezekiel ati nabonye igufa risanze irindi ryaryo abisiraheli bati ubwo bisobanura iki Ezekiel ati nubundi bishatse kuvuga ko yongeye kuba ku buzima buruta ubwari bwarasenyutse Muranyumvise. Hallelujah. Ezekiel avuga ngo Imana yambwiye ngo yongeye kububaka. Nubwo mwasenyutse, nubwo mwatatanye, Imana yongeye kongera kwibuka isezerano yagiranye namwe. Irongeye irabagaruye bisobanuye ngo iyo mirambo Imana yohereje mu mwuka birasobanura ngo n'ubuzima Imana yongeye kurema haleluya haleluya bamaze kubona iriyere bamaze kumva iriyerekwa ni Imana yasanze uyu witwa Yesaya iramubwira ngo Yesaya genda umbwirira Abisiraheli ngo noneho nibabyuke barabagirane kuko umuco wabo uje vuba Imana ishimwe umuco wabo uje vuba kandi iyo umuntu ari mu muco ntabwo asitara muranyumvise iyo uri mu muco ntabwo usitara iyo uri mu muco ibuye ryose bagutega ntabwo risitaraho uko ryaba ringana kose umuco uramurika ukabonaho ukandagiza ikirenge mu yandi magambo umuco utuma n'umuntu akora ibi byiza umuco utuma umuntu adahuzagurika murambivuze neza ra murabyumvise umuco utuma umuntu adahuza umuco utuma umuntu akora ibyananiye
arakaye kora mugenze mu kiganza haleluya mumbwire ngo ngaho byukura bagirana mubwire ngo umuco wawe uraje mureke mbabwire uko mwijima wabungana kose iyo ufashe urumuri nubwo rwabaruto nirwo rugaragara ariko nta mwijima unesha urumuri birumvikanye birumvikanye bivuze ngo imana niyo yongeye kukubaka ikwibagije umubabaro abadayimoni bari baraguteje bivuze ngo imana igutandukanije n'umwijima umuntu uri mu mwijima ntabwo aseka niyo waseka nta wabona amenyo yawe iyo uri mu mwijima usitara hatakagombye gusita iyo uri mu mwijima witiranye ibintu iyo uri mu mwijima usitara utakagombye gusita imana ishimwe ko habonetse umuco imana irambwiye ngo nimubyuke murabagirane ititaye ku byago abadayimoni bateze iravuze ngo nimubyuke murabagirane komera imana yacu amashi ariko ntega amatwi ngo uhanurire niba imana yarashoboye gutegeka igufa rigasanga iryari ibyawe imana yabinanirwa niba imitsi yaribwirije ikaza iyi mitsi yari ivuye muri farumasi warasi w'umuyaga ni bomboni mbwire uwo muri kumwe umumbwire ngo imana ifite ubundi buryo satani yikubwira kuzamwara ubaha ikize ikimwaro nuyubaha tuzamwara satani yikubwira kuzasonza ubaha imana itanga ibiryo haleluya ntabwo tuza kuvaho oya tuzigumanira haba muri ubu buzima no muri imbere abacuranzi banze kuncurangira abatabizi bo baravuga bakaruha kuvaho tukajya hehe bari wowe ufite amagambo meza y'ubugi abatabizi bo ari wowe ufite amagambo meza y'ubugi murekeraho ndashimira imana ituganiriza ititaye mu buzima bubi turimo sinzi niba mbivuze neza imana ije kuvugana nawe ntabwo yitaho igusanze ahubwo iha agaciro ibyo ije kukubwira imana ibwira yesaya ngo mbwirira abisiraheli hirya yo kumanika inanga hirya yo kujya mu mahanga bagatatana bambwire ngo noneho nibabyuke barabagirane nzanye ubuhanuzi buvuze ngo hirya y'umubabaro hirya y'ibyo ubona byagutsikamiye imaze kukubona nk'umumaro haleluya imaze kugutunganya ikuye mu ruganda ikagukuramo uwo ishaka kuba we iravuze ngo byuka naringize ngo ubwoba nibushire hirya y'ubuzima hari ubundi buzima niba imana yaramaze umubabaro abisiraheli bamaze imyaka 70 ntabwo ibyo ari byo bizayinanira uwo muri kumwe mumbwire ngo uzi ko ari byo di maze satani akakongorera ngo nta kazi ufite
ubundi si wavukanye amafaranga ayurya si wamenya ngo yavuye haleluya haleluya imana twiringisha bora byose haleluya haleluya mureke mbabwire ngiyewe mbonye muri iriteraniro buri wese afashe umutaka noneho uyu mutaka nabonye handitsemo ngo ubutabazi bwihuse nabonaga wese uri mu iriteraniro afashe uwo mutaka imana irambwira ngo nimbabwire ngo iziko mumaze iminsi mumeze nk'abari mu mahanga urabyumvise nta byiringiro ariko uyu mutaka vuga ngo ndawufasha uyu mutaka imana irambwiye ngo ni ubutabazi bwihuse imana idutabara ititaye ahi dusanze uziko contre ivonene ubutabazi bw'imana burenze ubuzima tubamo aba bantu ko batanyumvise ndabagira nti kandi minota yange igiye kurangira hasigaye itanu gusa ubutabazi bw'imana burenze ubuzima bwawe ufite uyu munsi kubera ko ubu buzima burimo imana yari izi kuzabumbamo naringize ngo umuntu wese turi kumwe ukure mu buryo bw'umwuka ubwire imana ngo ni wowe ubizi satani nakubwira ngo ugiye guseba ubwire imana ngo mana urabyemeye ko nseba ni wowe ubizi imana niba hari ikintu irwanira ni icyubahiro ntabwo izemera ko usebana nayo muranyumvise umuntu aseba yataye imana ariko imana yo wemeranya nayo ntabwo igusebya ahubwo iragusebezura komera imana amashi arekeraho uwitwa Yosuwa kubera kwiringira ubushobozi bw'iyi mana mvuga yarahanganye n'abanzi ngo abona burije tutekereze ko ingabo zitamuciye intege ingabo zishobora kuba zaramubwiye ziti doburije kandi dore abanzi ngabara nani benshi Yosuwa ngo aravuga ngo nshingiye ku mbaraga z'imana niringiye reka nsaba ikintu kitigeze kibaho ngo aravuga ngo uwite ndabizi iki kintu ngiye kugusaba kirakomeye ariko nta kintu gikomera imbere yawe aravuga ngo hagarika ririya zuba rihagararaho riri kugeza ubwo ndi bwimareho abanzi banjye ako kanya w'imana ireba nabi zubite izuba rirahagarara kugeza ubwo Yosuwa yamazeho abanzi be icyo gihe ni Yosuwa uyu munsi ni wowe aba bantu ko batari kunyumva iyo tuje imbere y'imana ni ikimenyetso cy'uko twizeye imbaraga zayo muranyumvise iyo wacitse ingoyi ya hariya hanze ukaza mu nzu y'imana ni ikimenyetso cy'uko wiringiye imbaraga z'imana ivuganye nawe irakubwiye ngo ibyara amagufa ibigize bizima hirya y'ubuzima bwo gusenyuka hirya y'ubuzima bw'umubabaro uwo wa ijambo mana araritira Bande zosura harimana we Bande
ruhande rwe unda kajya gasigasa uri mu ruhande rwe pande zosura hari cyuti yanjye magara pande zosura amashari bana pande zosura bana bemera ko umuntu abimpfubye uri mu ruhande rwe unda kabyara benshi uri mu ruhande rwe pande zosura hari cyuti yanjye magara Mande zosura, mana, mande zosura, mana. Mande zosura, mana, mande zosura, mana. Mande zosura, mana, mande zosura, mana. Mande zo surai, mana. Mande zo surai, mana. Ni mani bana n'abantu bafite amamodoka. Ariko kandi kabana n'abantu basaba rifut muba mumwikiririje hari ibyo yibutse ongera uyitere bakwikiririze ari pfundo ryari ryarafashe umugisha wawe uteye haleluya mbona rirapfundutse amen umuntu aburara ariko ejo akarya akagaburira abandi birumvikanye igemero kano narababwiye ngo ni imana y'abazungu ikaba ni imana y'abazungu zayi ni imana abafite abana benshi ikaba imana y'abantu batarabya ibwira Ezekiyeli ngo kubera kungiriye icyizere hanurira amagufa nawe ugiye guhanurira amagufa tugiye gusenga isengesho tubwira amagufa ngo yemwe mwa magufa dushingiye ku Imana ishobora byose dushingiye ko duhawe isezerano rivuze ngo nitubyuke turabagirana umva itangazo uhawe riravuze ngo noneho byukura bagirana oya umva itangazo uhawe riravuze ngo noneho byukugira gute tugiye guhanurira amagufa rero kubera iki dufite ijambo rya hanuro rivuze ngo tubyuke tugire gute iyo umuntu abyutse yaje gushaka akazi bikemera aba bantu ko batanyumvise Iyo umuntu abyutse yishima hejuru y'abatari bazi ko arabyuka Iyo umuntu abyutse akandagira bari bitambitse bazi ngo ntarava kuri ubwo buriri Tugiye kubwira Imana ngo mana dushingiye ko ari wowe uvuze ngo tubyuke turabagirane tugiye guhanurira amagufa ugiye kwihanurira ugiye kwihanurira udategereje ko nyirapasika hanura va mu mwanya wawe tera intambwe muhaguruke dusenge tugiye guhanurira aya magufa ni imana yubatse abisiraheli bari baratatanye iravuze ngo yongeye kuba ku buzima bwawe wafashe umwanya wawe wiriwe imbere y'imana bwira imana ngo mpanuriye amagufa mu yandi magambo bwira satani ko burya nta kintu imana idashoboye mana data wa twese uri mu ijuru ni wowe wemeye ko tunyura mu buzima dusize inyuma yacu ni wowe wemeye ko tunyura mu nzira zose twanyuzemo ubuzima bwacu bumeze nk'aho bwari bwasenyutse iminsi yatwo
twishimye hejuru ariko tugeze mu gihe cyo kwishima iminsi hejuru tugeze mu gihe cyo kwishima iminsi hejuru qu'est-ce que folle paye qu'est-ce que je sois finance trade quatre finance rida trade à que fosse que pénétra Je ça fait sauver. Nimwumve ko Imana ivuze. Nimwumve ko Imana ivuze. Imana iravuze ngo aharagase ihashize ubutaka. Umuntu wese wese uri mu iteraniro kuri iyi saha muri iyi minota Imana iravuze ngo buri wese ifashe ibitari bifite ishusho imbere ye ibigize ishusho mwumve ko Imana ivuze iravuze ngo kubera ko izi kanumuhati buri wese azanye mu nzu ya iravuze ngo ibyari bimeze nk'amagufu byari imbere ya buri wese imana ibihinduye mu buzima abantu bahagurutse mu gihe basengeraga abarwayi Imana inyeretse ibinini hano. Mbonye abantu bahabwa ibinini by'amoko atandukanye. Imana irambwira ngo aya magufa atagaragazaga ubuzima niko benshi muri mwe bari bameze. Ariko Imana iravuze ngo buri wese uri mu iteraniro niyakira ubuzima. Imana iravuze ngo buri wese namenye ku buzima amaze mu iminsi Imana yarabubonye kandi buri wese Imana yamupimye uko ishaka iravuze ngo mwemere ko Imana ifite ubundi buzima iravuze ngo rero buri wese niyakira ibiro byuzuye iravuze ngo iyo umuntu abyutse ari maso ntawakongera kumuryamisha ngo amutwikire Imana iravuze ngo irabakanguye kandi iyo umuntu akangutse atangira gutegura imishinga umuntu usinziriye nta mishinga ariko iyo umuntu akangutse Imana iravuze ngo buri wese imugiye imbere ahataringanira haringanije Satani yari yasabye amateraniro ngo buri wese atahababaye ariko Imana iravuze ngo kuko mwayirindiriye imbere ibyago n'amakuba Imana ibikubitiye kure Imana iravuze ngo buri wese atege ibiganza. Imana itanze amafaranga. Kandi Imana iravuze ngo itanze amafaranga afatika. Umusozi wari imbere ya buri wese Imana iwukuyeho. Hari abanzi bagiye badutega ngo baradufatanya n'ibitotsi. Imana iravuze ngo abo baramwaye kuko ijambo riravuze ngo nimubyuke Imana itanze kubyara itanze imbaraga zo kuyikorera Imana ihagaze ku butunzi bwacu Imana ihagaze ku miryango yacu
Mbonyari abantu bari kudepoza bari kudepoza mbonyari ingendo zifungutse mbonye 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 hari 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 umugisha mbonyari umugisha umanuka nk'imvura buri wese arawakira toske foshifa tople na gosint imana iravuze ngo kuko wemeye kuyizirikaho nayikwiziritseho iravuga ngo ubuzima waruri muri uyu munsi irabuhinduye kuko wemeye kuyinambaho imana yubatse ubuzima butazasenywa n'iminsi kandi imana irambwiye ngo nkubwire ko mbonye ubutumire muri amerika mbonye imana isaga umugisha w'urubyaro bikagera ku rwego byari imanga mbonye imana ikuza izina ryawe mbona riratumbagiye mani irambwira ngo itumbagije izina ryawe nuzahangara kuri manura imana izahangana nawe imana ni umubyeyi imana ni byose imana igufasha ukuboko iravuze ngo hayizire la topwe sayiveni akira inkuru nziza mu matwi yawe imana irambwiye ngo inejejwe n'iri teraniro inejejwe n'iri teraniro inejejwe n'iri teraniro iravuze ngo buri wese buri wese buri wese icara rya avuye hano ni urukingo rw'ibyorezo bigiye kuza mutege ibiganza gutya imana irambwiye ngo mbonye ikarita ya mituweli mbona hari ijambo rivuze ngo uyifite ntarembera mu rugo ye kubona mbona buri wese afashe iyo karita bivuze ngo imana itanze ubwishingizi ku muntu wese uri hano tugukomeye mu mashimana tukuvugirije impundu tukuvugirije impundu tukuvugirije impundu tukuvugirije impundu iyo umuntu akangutse ategura imishinga iyo umuntu akangutse ategura imishinga imana irambwiye ngo buri wese imana yinjiye mu bitekerezo bye imana ihaye agaciro inzozi za buri wese twongeye kugukomera mu mashyi imana urakabyara ugaheka umvishe bavuga iby'amatapi bavuga iby'intebe mbonye amakamera menshi nibyo ariko mbonye umubare mwinshi w'abantu bakizwa mbonye buri wese uri hano mu iri teraniro mbonye yikoreye umuba yego na mbona tugiye ahantu turawutuye aho dutuye mbona habaye urusengero runini mani irambwira ngo umuntu wese ubyutse apanga imishinga kandi akayigeraho imana irambwiye ngo imbere ya buri wese hari urugi rufunguye imana igiye kudukoresha ibyananiye abantu abaduteze iminsi ngo bazaba barareba bagiye gutungurwa no kutubona uko batari biteze hari abantu bahora babaririza amakuru ya hano hari abantu bahora bavuga ngo mbese biriya bizageza ryari
ariko Imana iravuze ngo umuseke uratambitse. Abantu bagiye kuza bikubita hasi basaba imbabazi. Iravuze ngo umuntu wese uri mu iri terani Imana imugize umunyamaboko. Mwantwari imwe Imana iravuze ngo mwiremye mw'inteko. Mwiremye mw'inteko bivuze ngo muhuje imbaraga. Muhuje imbaraga. Muhuje imbaraga. Tumukomeye mu mashi nakabyaro agahenda ntituzakuvaho none n'iteka ryose. Amen. Amen. Murakoze cyane.